Gerayo amahoro. Abantu benshi bakunze gutinya gutega moto cyangwa se ntibazitege kubw'impamvu imwe muri izi zikurikira. Abenshi babitinya kubw'impamvu z'uko baba bakeka yuko moto zisaba amafaranga menshi, abandi bakabitinya kubw'impanuka baba bakeka yuko bahura nazo mu muhanda, ndetse abandi bakabitinya kubera imyitwarire babona imwe n'imwe ku bamotari idahwitse. Gusa uyu munsi ngiye kukubwira bimwe mu by'ingenzi wagenderaho utega moto, ikarushaho kuba nziza kandi nawe ukabona serivisi nziza zikunyuze. Bibaye ari ibishoboka, ujye ugendana n'umumotari usanzwe uzi kandi uziho neza ko afite imico yo gutwara neza ndetse n'ubunyangamugayo. Ntugatege umumotari n'ubundi uhuye nawe usanze arimo arihuta cyane, afite umuvuduko ukabije. Niba umumotari muri kugendana arimo arihuta cyane, mubwire agerageze kugenda gahoro. Irinde gusaba umumotari kwihuta, ahubwo urangwe no kuzinduka kugira ngo aze kubona umwanya uhagije wo kugutwara neza, akugeze ku kazi kawe amahoro. Gerageza kumvikana igiciro na motari mbere kugira ngo nugera aho ujya mutaza gushwana mu gihe ataba yishimiye igiciro wowe usanzwe ugenderaho mu buzima busanzwe. Twinjiye mu isi y'ikoranabuhanga, gerageza ubanze ubwire motari uburyo uri bumwishyuremo kugira ngo nimuza kugera aho mugiye ataza kurakazwa n'uburyo ugiye gukoresha kandi mwagakwiriye kubivugana mbere, ukamubwira niba wishyura ukoresheje telefone cyangwa se uri buze kumuha cash. Gerageza kubwira motari neza neza aho ugiye kugira ngo nimuza kugera aho wari wamubwiye utaza kumusaba gukomeza maze bikaza kuba byamurakaza. Ese wowe ni iki kigutera ubwoba bwo gutega moto? Wumva hakorwa iki kugira ngo serivisi tubaha zirusheho kuba nziza? Muze kutubwira icyo mutekereza muri comment. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.